Yesu ashimwe nshuti z'umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo. Bahaye ikaze mu kiganiro cy'umunsi wa none. Tugeze ku munsi wa 8 wa ya minsi 14 twihaye yo gusoza umwaka turi kumwe na Kristo Yesu. Bakundwa, uru rugendo twafashe ntabwo rukwiye kuba urw'ipfabusa, ahubwo rukwiye kuba urugendo rukwiriye kudufasha kuba muri Kristo Yesu, kubana nawe tumwizeye, twizeye amaraso ye ayo yamenye ku bwacu, kugira ngo turusheho kubabarirwa ibyaha, turusheho gukurwa mu rupfu, dushyirwe mu bugingo. Bavandimwe, reka dusenge kugira ngo twiragize Imana ibane natwe mu rugendo rwacu rw'uno munsi rwo kubana n'Imana. Data, mu izina rya Yesu, turagushimiye Kristo kubwo kuza mu isi ku bwacu, ukabambwa, ukamanikwa ku giti, ku musaraba, kugira ngo twebwe abari babi twongere duhabwe ubuzima, twongere dushyirwe mu mucyo, twongere tubabarirwe ibyaha. Uyu munsi wa 8 tugiye kwiga ku musaraba wawe, tumenye uburyo umusaraba ari ishingiro ryo kwizera kwacu. Uwera usumba byose, ngwino ubane natwe, ubane na buri muntu wese uzakurikira iki kiganiro hano kuri Joel Gospel Praise TV, ubane n'uzacyumva, maze uzafungure amatwi y'umutima kugira ngo twumve, kugira ngo abantu bumve ubutumwa bwiza, bave mu mwijima nibarangiza bajye mu mucyo. Icyubahiro n'ikibi cyawe, bana natwe kuva dutangiye kugera dusoje, ni mu izina ryawe ryera Kristo, amen. Nshuti bavandimwe, uyu munsi, intego y'umunsi, tugiye kureba ku musaraba wa Kristo Yesu, the cross of Christ, the heart of the gospel. Impamvu umusaraba ari ikintu cy'ibanze mu gakiza kacu ni iyihe? Umusaraba wa Yesu ntabwo ari inkuru y'agahinda, ntabwo ari amateka yo mu gihe cya kera, kandi bavandimwe, si ikimenyetso cyo gutsindwa, ahubwo umusaraba niho agakiza katangiriye, niho urukundo rw'Imana rwagaragariye mu buryo bugaragara, kandi niho Yesu Kristo yihishuriye agaragaza icyaha cy'abantu bose. Iyo twirengagije umusaraba, tuba twirengagije igiciro cy'agakiza, ikiguzi cy'agakiza dufite uyu munsi. Tuba twirengagije impamvu Yesu yaje, ndetse tuba twirengagije ubutumwa bwiza bw'umwami Yesu twahawe. Niyo mpamvu Pawulo yagize ati, ijambo ry'umusaraba ku barimbuka ni ubupfu, ariko kuri twe abakizwa ni imbaraga z'Imana. Iri ni ijambo dusanga mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, igice cya 1 umurongo wa 18. Ibi bisobanura ko abatazi Kristo babona umusaraba nk'igisuzuguriro, ariko twebwe abakijijwe, umusaraba wa Kristo tuwubonamo ububasha bw'Imana isumba byose. Umusaraba wa Kristo ugabanya abantu mwo ibyiciro bibiri. Hari icyiciro cy'abakunda Kristo ndetse n'icyiciro cy'abamwanga. Abemera Kristo baba bazi neza agaciro k'umusaraba wa Kristo. Nshuti bavandimwe, umusaraba wa Kristo ugaragaza, werekana uburemere bw'icyaha. Iyo turebye ku musaraba, tubona ko icyaha atari ikosa rito, ahubwo ni ikosa rinini. Ibyanditswe bitubwira ko ibicumuro byacu ari byo Kristo yacumitiwe. Ni ijambo dusanga
mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice cya 53 umurongo wa 5 haravuga hati nyamara ibicumuro byacu nibyo yacumitiwe Kristo, yashenjaguriwe gukiranirwa kwacu, igihano kiduhesha amahoro cyari kuri we, kandi imibyimba ye niyo adukirisha. Bavandimwe, ibi bisobanura ko ibyaha byacu byari bifite ikiguzi cyangwa se igiciro kinini cyasabwaga kugira ngo umuntu abashe kubabarirwa, kandi icyo giciro nticyari zahabu cyangwa ifeza, ahubwo cyari amaraso ya Kristo Yesu, umwana w'intama w'Imana, yagombaga kumenwa kugira ngo dukurirweho igihano cy'urupfu rw'iteka ryose. Umusaraba wa Kristo werekana ko icyaha cyatandukanije abantu n'Imana, cyadushyize mu rubanza rwo gucirwaho iteka, kandi icyaha kugira ngo gikurweho hakeneye igisubizo kirenze cyangwa se kiruta imbaraga z'abantu. Nta muntu washobora kwikiza ingaruka z'icyaha kubwe, ahubwo Yesu wenyine niwe wenyine wabishobora. Haleluya! Umwami Yesu ahabwa icyubahiro. Umusaraba wa Kristo werekana urukundo rwiwe rutagira ikigereranyo cyangwa se rutagira akagero. Yesu ntiyapfiriye abantu beza gusa, ahubwo yapfiriye abanyabyaha. Bibiliya itubwira iti ariko Imana yerekanye urukundo rwayo dukunda ubwo Kristo yadupfiraga tukiri abanyabyaha. Abaroma igice cya 5 umurongo wa 8. Ibi bisobanura ko Yesu atategereje yuko twebwe tubanza guhinduka ngo abone kuza. Ntiyigeze ategereza ko dukora ibyiza, ahubwo yaje mu gihe twari abanzi b'Imana, twari kure y'Imana. Urukundo rwo ku musaraba si urukundo rw'amagambo cyangwa rwo mu bitekerezo, ahubwo ni urukundo rwo mu bikorwa. Yesu yafashe umwanya wacu, arangije yishyiraho ibihano byacu ibyari bidutegereje, kubera ko ibyaha byacu byari bigomba kuduhwanirizwa no gupfa, kandi urupfu rw'iteka ryose. Urupfu rwari urwacu ubwo Yesu yapfiriye ku musaraba. Turi kureba umumaro w'umusaraba wa Kristo Yesu ngo yadupfiriyeho. Haleluya! Nshuti bavandimwe muri Kristo Yesu, ku musaraba niho twaboneye igiciro cyangwa se twaboneye inyishyu yishyuwe ikuraho ibyaha byacu burundu. Ku musaraba Yesu niho yagaragarije ko byose birangiye, ari nta kindi kintu cyari gikenewe kugira ngo habeho kubabarira ibyaha. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 19 umurongo wa 28 kugeza ku wa 30. Hari ijambo rivuga ngo hanyuma y'ibyo Yesu amenya ko noneho byose birangiye, agira ngo ibyanditswe bisohore rwose. Niko kuvuga ati mfite inyota. Hari hateretse ikibindi cyuzuye vino isharira, nuko benda sipongo yuzuye iyo vino isharira bayishyira ku rubingo barayimusomesha. Yesu amaze gusoma iyo vino aravuga ati birarangiye, birarangiye. Acurika umutwe, umutima uraca,
ashiramo umwuka. Iri jambo ngo birarangiye risobanura ko igikorwa cy'agakiza kugatanga cyarangiriye ku musaraba, kubabarirwa byarangiriye ku musaraba. Nta kindi gitambo yiteza kuzongera gutambwa kugira ngo habeho kubabarirwa ibyaha, usibye icyatanzwe rumwe gusa, gitangirwa ku musaraba, gitanzwe na Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Iri jambo kandi risobanuye ko nta kindi gishobora gukorwa ngo hishyurwe ikiguzi cyo kubabarira ibyaha. Birasobanura ko umuntu atagomba kugira imibabaro aterwa n'ibyaha ngo ashake uburyo yabibabarirwa atanze ibitambo, ahubwo umuntu asabwa kwizera uyu Yesu Kristo, umwana w'Imana. Kwemera Kristo ni ukwakira igikorwa cyakozwe nawe, agikorera ku musaraba kugira ngo habeho gucungura umuntu. Umusaraba ni intsinzi ya Kristo ku mibabaro yo mu by'umwuka. Mu maso y'abantu umusaraba wabonetse nk'intsinzi ya Satani, ariko mu by'ukuri wari ugutsindwa gukomeye kwa Satani. Urwandiko Pawulo yandikiye Abakolosayi igice cya 2 umurongo wa 15 haravuga hati, kandi maze kunyaga abatware n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro, ibivuga hejuru kubw'umusaraba. Ibi bisobanura ko Satani yatsinzwe ku mugaragaro, ibyaha byambuwe ububasha, kandi urupfu rwatakaje intwaro rwari rufite. Yesu yatsinze atarwanye n'inkota, adakoresheje ingabo, ahubwo akoresheje kumvira se no gutanga ubutumwa bwe. Umusaraba si igikoresho cyo gutsindwa, ahubwo ni igikoresho cy'intsinzi. Haleluya. Bavandimwe, umusaraba ni ishingiro ry'ubuzima bwa gikristo. Intumwa Pawulo yarabivuze mu Bagalatiya igice cya 6 umurongo wa 14, aho yagize ati, ariko jyeweho sinkirata ikindi keretse umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo, wateye ko iby'isi bimbera nk'ibibambwe, nanjye nkabera iby'isi nk'ubambwe. Ibi bisobanura ko umukristo atabaho yitwaje imbaraga ze bwite, ahubwo abaho yishingikirije ku musaraba. Umusaraba niwo utanga icyerekezo cy'ubuzima ku mukristo. Kubera umusaraba twitwa abana b'Imana, kubera umusaraba turababarirwa, kubera umusaraba tugira amahoro y'Imana, kandi tugira ibyiringiro by'iteka ryose. Haleluya. Nshuti bavandimwe, umusaraba ntusaba ko uwitegereza gusa, ahubwo usaba igisubizo. Icyo gisubizo ni ukwihana ibyaha, kwizera Kristo no kumukurikira. Haleluya. Umusaraba usaba ibisubizo bitatu:
kwihana ibyaha, ariko ukabyihana ubiheshejwe no kwizera Kristo, warangiza ukamukurikira. Umusaraba ni iherezo ry'icyaha, hanyuma ukaba intangiriro y'ubuzima bushya, ndetse ukaba n'intangiriro y'umuryango winjira mu buzima cyangwa se mu bugingo bw'iteka. Ese wizera umusaraba wa Kristo? Ese wizera umwami Yesu? Ko turi gusoza umwaka, umwami Yesu yaba ari uwa mbere? Waba wiringira ko ku musaraba ariho byose byarangiriye, kuko Yesu awumanitsweho yamanitse amaboko akavuga ngo abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Ibi kandi ubwo yari agiye gushyira mu mwuka, ubwo yari agiye gutanga, yaritoye aravuga ati byose birarangiye. Haleluya! Byose birarangiye, bihindutse bishya, ibya kera bikuweho. Nshuti mukundwa, niba wizera umusaraba w'umwami Yesu, fatanya nanjye gusenga kandi usoze umwaka uri muri Kristo Yesu. Wegere umusaraba wa Kristo, ukubere isoko y'agakiza, ukubere isoko y'umunezero. Data, mu izina rya Yesu, usumba byose, uruta byose, uri hejuru ya byose. Muri wowe harimo ubugingo, muri wowe harimo amahoro, muri wowe harimo gukira. Umusaraba wawe mwami waduhesheje gukira, kuko wabubambweho, urangije umena amaraso yawe, uraducunga. Haleluya! Twe ntabwo umusaraba wawe tuwufata nk'ubupfu cyangwa se ubugoryi, ahubwo umusaraba wawe tuwufata nk'udufasha kubona agakiza, kubona ubugingo. Nuhabwe icyubahiro, turakwizera ko wawubambweho, ukemera kwikorera ibyaha byacu, ukamanikwa kuri icyo giti. Icyubahiro n'ikibi cyawe, nutubabarire, nudukureho gukiranirwa. Wese umuntu wese ukeneye kwegera umusaraba wawe, eza buri wese ukeneye kwakira umusaraba wawe, twese tumurikirwe n'umucyo wawe. Dusoze uyu mwaka turi mu buntu bwawe, dusoze uyu mwaka turi mu gakiza kawe, isoko y'amahoro itembere mu mitima yacu. Haleluya! uri uwo kwizerwa, uri uwo kubahwa. Icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina ryawe ryera. Amen. Bavandimwe mu mwami Yesu, mwakoze cyane kubana natwe muri ino video y'uno munsi ya kino cyigisho. Hanyuma ndagusaba gusangiza ubu butumwa bwiza bw'umwami Yesu ku bandi, kugira ngo babashe gukizwa, begere Yesu, bamwakire. Nyemerera tuzasubire ku munsi w'ejo tuganira iby'ubutumwa bwiza. Umunsi wa 9 tuzareba ku maraso ya Kristo Yesu, amaraso ya Kristo Yesu, umumaro wayo n'icyo yatumariye. Nibuke gukora subscribe, commentinga no gusharinga. Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane. Naho utaha. Amen.
ibihanyisho by'umwanzi n'iby'intare ziritse, nitudatinze inzira yacu ntabwo zadushyikira. Aye, umusaraba niho bendera yacu, haleluya, twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo niho tuneshereza. Umusaraba niho bendera yacu, twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo niho tuneshereza. Umusaraba niho bendera yacu, twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo niho tuneshereza. Erega umusaraba niho bendera yacu, twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo niho tuneshereza. Umusaraba niho bendera yacu, twabakijijwe, twemeye n'isoni zawo niho tuneshereza.